ariko hababyumve batukurikire ntabwo ari lift y'imodoka ni cya kintu kizamura abantu muri etage mu ma etage mu magorofa haba harimo utuntu tuzamura abantu bihuta kugira ngo bataruha bari muri za escalier n'ibindi byose niyo biti iyo ngiyo ni bita senseur bivuze ngo mu buryo bw'umwuka uradugijwe cyangwa urazamutse mu buryo bw'ubukungu urazamutse mu buryo bw'amafaranga urazamutse kuko buriya mu bintu Imana iha umuntu yahaye umugisha icyambere ni ubuzima bwiza utarwaragurika cyane rwose kabiri uburame gatatu ubutunzi bwiza impano y'Imana kandi umuntu uko yasa kose yego iyo atarabona muri amafaranga sinzi niba agira isabune ntazi uko gira ubona abantu bahindutse inzozi rero ya gatandatu ni ukurota ubona abantu baguha inzira bigira yugatambuka ubumwe bw'abera ministries amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka mwiyerekwa ry'umushumba Reverend Mbabazi Jean Baptiste ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi Imana yamubwira ngo genda ubasuke amavuta ubuzima buhinduke nabo bahindura ubw'abandi ubumwe bw'abera ministries ntabwo ari idini nta nubwo ari n'itorero ni umuryango wakira buri muntu wese akabohoka buri muntu wese mu itorero abohejejwe muri byo ubumwe bw'abera ministries amavuta akangira amateka ubuzima bugahinduka haleluya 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 ubumwe bw'abera ministries uyobowe na Reverend Mbabazi Jean Baptiste aha amavuta akandagira amateka dushingiye ku mvugo y'ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cyayo ibice 33 umurongo wa 14 kugera ku 16 hasobanura yuko Imana ivugira mu nzozi no mwiyerekwa rya ninjoro abantu bashyizweyo bityo abaho umugambi wo gusobanura kugira ngo udatesha agaciro inzozi zawe nizo wowe ntaho uzatandukana n'imvugo y'Imana wizitesha agaciro wizisuzugura izigambiriye kukugirira nabi zishingiye kuri karande ufite n'Imana ibikubwira bisenye biveho ibishingiye mu kuri nabyo bisenga ukiranuke ubumwe bw'abera ministries buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe akore nk'imirimo ariko duhurire mu gukiranuka no kubaka ahazaza hawe hashingiye ku nzozi zawe n'imitekerereze yawe n'ibikorwa byawe uruwa agaciro ururiwe kandi uriwe n'Imana izubakiraho amateka adasanzwe ubumwe bw'abera ministries umuntu arisanzura akamenya yuko Imana iri mu ruhande rwe shalom shalom ndabahaye ikaze nanone kumwe bw'abera ministries amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka amazina yanjye ni Jerry turakomeje nyine turacyari mu nzozi zikwereka ko ufite umugisha kandi wihuse ndetse uwo mugisha hagize umwanzi wakwitambikamo ahubwo yagwa azira wowe yabigwamo yego niko biba bimeze n'ubundi ikintu Imana yatanze ikintu Imana yavuze nta ujya witambika umugambi w'Imana twarabibonye kenshi cyane yego turacyakomeje dushimira abantu bose bakoze subscribe ku bumwe bw'abera ministries mu kwagura uyu muryango tugeze mu bantu ibihumbi 40 birenga yego n'ijana tuzabigeza na 200 why not na miliyoni tuzayigira ni byiza cyane rero turabashimira cyane kandi tunabibutsa igikorwa dufite kuri tariki 30 z'uko kwezi kwa mbere icyo nta kindi no kwifatanya n'abana ndetse n'abantu bakuru bafite ubumuga yego mu kagari Mushumba ayoboye abereye umuyobozi nibyo bamushinze ubwo urumva ko tugomba kumuba hafi uretse no kumuba hafi umuyobozi w'akagari ariko n'umuyobozi w'akagari oya ntago ro w'akagari yenda umukorera bushake yego uburenganzira bw'abana n'abantu babana n'ubumuga yego ishinzwe gukurikirana amakuru yabo no kumonitoringa ukuntu bagiye babaho aramo dushaka kuzabagahurira muri icyo gihe rero tukabitaho kandi ashimira amaze kubikora nyine twagura amafaranga amaze kugeraho uyu munsi ntago ndabona imibare ikwiye ariko umubwira ko banitegura ko twegereje uzanyemerera mu batanze inkunga azambwire mushyire ku rubuga rwihariye ruzahita rukurwaho ku itariki 40 igikorwa cy'ikirangira uzahita rusibwa urwo rubuga kuva kuri uyu munsi kugeza kuri 30 nibwo urwo rubuga ruzaba rufite agaciro
Kicukiro Matarusibo. Yego, murakoze cyane mushumba, rero nakwakira ukatubwira n'izindi nzozi tugakomeza muri za nzozi. Murakoze cyane, ngiye kino cyumweru nahishuriwe muri nge Imana impisha izo nzozi nshyashya abantu batari bumva buriya. Nawe nziki zatambutse umunsi ejo zaragutunguye. Rwose narakubwiye nti n'ubwa mbere nzumvisha. Dukomeze kandi akomeje kudukurikirana pe, mbisegureho n'ujya ubona wambuze ntukarakare ntukambwire nabi. Jya wongera unyandikire umuguru utese ko nakubuze tubigenze gute. Data twese n'abampera umugisha kandi Imana bakomeze. Uwera wa Isiraheli, Imana y'amahoro, byiringiro byacu, gakiza kacu, imbaraga zacu, mutabazi wacu, wowe Imana twiringira, twabonye idukomeza, iturinda, iduhagararaho. Ndasabye kandi ukanya ku mwami tuberinga bidukingira mu nzira zose, utubere umwami mu byo dukora, byo tujyamo tugendamo mwami, uduhe gutsinda urugamba noheri hose kuri Imana ishobora byose. Umugisha abagaragu bakurikiye umwuga Bera Ministries, bakomeje kwitanga, bakomeje gukora kintu mu gidasanzwe ngo mwami bifatanye n'abafite ubumuga, bifatanye n'abafite ingorane, ko nukuri bavuze ngo nari nshonje urangaburira, nari nambaye ubusuranyambika arimo kaguransura. Mwami ndaguseye kugira ngo ubamere umugisha, ababitekereza, ababishoboye, abo byananiye ariko babikunze, baho umugisha jeri mwami kuri kamera, umugisha mwami hangaha, maze uduhe imbaraga z'umwuka wera n'ubwenge n'ubuhanga, gushishoza no kuvuga ibikwiriye bivuye mu ijuru mwami, ko dukunda kandi tubizi bwa Yesu Kristo mwami wacu. Amen. Amen. Navuga ngo ni inzozi utigeze wumva mu matwi yawe. Nukuri. Inzozi ya mbere yindi utigeze wumva mu buzima, kurota uri guseriva abakomeye. Harya ubundi abakomeye ni bande? Yego. Ni umuntu wese ukurusha ubushobozi, ni umuntu wubashywe, yego, ni umuntu abantu bona bose bagatinya. Ukisanga uri mu bantu bari kumukorera protokole, yego, cyangwa uri guseriva bene abo bantu. Kandi buriya umuntu uba watoranyijwe ngo aserve ibyo kurya abantu bakomeye, ahubwo njemba mbona ko nawe akomeye. Erega ni wowe ukomeye ko ibiryo ibyo kurya ubundi mbere yo guteka arumva. Yego. Akumva umunya, kumva iki, akumva abari wa muntu wizewe cyane. Ngo iyi ni inzozi kwereka ngo ugiriwe icyizere nubwo hari umuntu wagusebyaga rwose pe. Aidafere. Haleluya. Amen. Unosobanukirwa ariko kuvuga ngo ugiriwe icyizere nubwo hari inkuri kuvuga nabi. Sinakusobanukirwa. Ntiwapfa guseriva utizewe. Ntibishoboka. Ntibagukundira. Numa kivuga ngo bavuze ngo umuntu uri uzirota uyu munsi wa none. Niho guseriva reka nkubwira ikintu gikomeye. Yego. N'umugore warakomeye. Arakomeye. N'umugabo warakomeye. Kuri turi musave umutware wawe. Usanzwe n'ubundi mugaburira ariko umunsi hajemo communication yawe nawe ikindi gikomeye kuzaho. Nuvuga ngo mu rwego rwo hejuru umuntu nagushyizeho amagambo agusebya akurwanya agiye gucogora. Muri make Imana iguhinduriye umwambaro. Wow. Amen. Nuvuga ngo ugize agaciro imbere bakaguteshaga. Nubwo uri kumva induru ntushoboye ntushobotse niyo nguyo, hari ukuntu abantu bavuga bakavuga kweri. Rwose baravuga pe. Nawe ukumvura ariko kigiye so uzirose gutyo menya ngo nashaka bivuge. Iya kabiri muvandimwe wanjye, ndakumva cyane, kubona umuntu aguhanagurira inkweto. Babaregeza nawe ku muhanda yaba bati ukuramo ngo hanagurira urukweto. Biravuze ngo hari amakuru mabi yarakuriho. Hari ayo wari ugiye kwakira ariko agiye gukurikiraho, agiye kuzana nta vumbi ririho. Yego. Katari kemfufu mu kigande. Katari kemfufu. Amawurire katari kemfufu. Amakuru atariho ivumbi. Atariho ivumbi. Baraguhamagaye yero pepa, baraguhamagaye ngo unutore visa, baraguhamagaye. Icyizere. Bango uhari ibintu bihindutse bivuye ku makuru wumvise cyane. Kwaguhanagura inkweto, ushaka niba ushaka sandari isobanura ngo uri sanzuye. Ako nibyo uzarebe izi nkweto zifunze zikubuza guhumeka. Uri sanzuye ugiye kuba free mu byukora. Nuvuga ngo wakurwanyaga mu kazi ashobora kuba agiye kuvamo, agiye gutambuka. Nuramuko wambaye inkweto zirandende bisobanura ngo abantu ugiye gusumba. Ariko ikinyeto gusobanura nukurota umuntu aguhanagurira inkweto. Bivuze ngo ya nkuru mbi, ya magambo, ya ndwara byari byose Imana ibikuyeho.
Imana ibishyize ku iyi ruhande. inzozi ya kabiri. Yego sha. Inzozi ya gatatu nziza cyane, kurota uhabwa impano y'igitabo. Igitabo Nigishaka kiba ari hobe, nishaka ari ikinyamakuru. Biravuze ngo ubwenge bwinjiye iwawe. Ubwenge bwinjiye iwawe. Niba umwana we yarinjije mu ishuri, birahindutse. Kuri birote uratangira kubona arazana amanota meza. Niba warabirotaga icyo gihe ukona ntibikunze, ugakora ikizamo gatsindwa, birakunze, uragikoze kiratsinze. Nubirota peri murayicyuye. Haleluya. Nubirota nta kizamo kizagutsinda mu buzima. Inzozi nziza cyane. Izi nzozi z'ubwenge. Izi subwa mbere uzumvise zose aho wahereye. Nukuvuga ngo iki gihe rero kurota uhabwa impano y'igitabo bivuze ngo nubwenge mu buryo bwa gihanuzi cyangwa mu buryo bundi busobanutse. Biravuze ngo Imana irakubwiye ngo hari ibintu ihinduye iguhaye andi maso. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Amen, amen, amen. Hanyuma rero iyindi barayiza ariko ngiye kuvuga ukuntu Imana yimpishuriye. Kurota uri gukubura inzu yawe, kurota ari gukubura inzu yawe cyangwa iy'abandi cyangwa ahandi hantu. Yego. Ntago ari wowe uri mubikora. N'abandi bantu. N'abandi. Ariko wowe uri kubibona mu nzu. Yego. Ari gukubura inzu y'abandi cyangwa iyawe, baregeranya imyanda, we ntago birimo, nta n'ivumbi rikuriho. Biravuze ngo hariho karande yanyagijwe mu rugo rwawe, hariho imifumo n'ibyari biri mu rugo rwawe, noneho Uwiteka araje arabikuye abivanyeho, amahirwe n'ubuzima n'icyerekezo birabonetse. Imana itanze uburyo. Amen. Kuba babona bakubura iyawe cyangwa iy'abandi cyangwa aho ucumbitse, cyane ko aho ucumbitse barebe iminsi 30 wakongera ikishyura ikongera ikazamuka. Aho rero niho biba bitandukaniye. Nuvuga ngo Imana irakurengeye kandi iragutabaye. Amen. Azumuze inzozi zirazo kiragote. Izo nzozi nazo ziraryoshye cyane. Uyu muntu zirotanguye gucati bati ikibazo nyangira ni kimwe rero Jerry. Nuko nizo nziza bazirota ntibisohore. Biturutse kuki? Ari umuntu wakibajije. Gukurura. Kubera iki bitaza? None nkubaza ikibazo kimwe. Kuki yo haje ibyago basenga babyirukana? Kandi ngo burya ngo bijya biza. None kuki basenga birukana ibyago, kuki utasenga uhamagara umugisha? Kandi bijya bibaho ko wiborokera ahantu runaka. Satani uboroka ntagero kaboroka kuri. None niba ushobora kubona icyago ukinjira amasinsho yo guhagarika icyago, cyuta kunyura amasinsho yo kuvuga ngo mwami nibitangaza ndabikeneye. Nizi imbaraga ndazikeneye. Ntabwo ubwenge ndabukeneye. Yego. Yes. Umuntu wazirose. Hashobora kuba hari n'uwazirose atarazi igisobanuro, akaba byumvise ubusobanuro bwabyo, akaba yarategereje uyu mugisha tuvuze, yarahebye. Aba yarahebye kurumva abategereje kucyazabona ikintu ariko ntikibasha kuboneka. Noneho inzozi ya gatanu. Yego. Harya bayitaho cy'Ikinyarwanda mana. Ikinyarwanda bayita ngo iki? Iki? Yego. No kuvuga ngo tubazo ko ari niba usengera ikintu kibe ngo gihagarare. Cyo utasengera n'ikiza ngo kiza. Abantu niko bajya babyita. Ko uzi neza ko Satani ari umwanzi w'ibyiza, atakwifuriza ibyiza. Icyo kimubeshejeho kubuza abantu imigisha y'Imana ibagenera. Inzozi rero ikurikiyeho ya gatanu, umukozi w'Imana. Yego. Numvise umuntu yisobanura ariko numva sinyuzwe. Kurota uri muri lift. Lift ubwo esanseri cyangwa muri esanseri cyo kizamura abantu. Yego mu montage mu magorofa. Kuri atapi igenda itwara abantu yikaragura. Yego hari agatapi kama escalier. N'utundi tube mu bihugu bya kure hano mu Rwanda ntabwo tuhaba. Umuntu akandagiraho kakamujyana gatambitse nko ku by'indege gena bibonye muri za Turkiya mbe nande. Ahantu ujya gutega indege ko bava nkangaho kajya kuyitegera. Uri kunyura cy'indege ariko wayitegera mu Kiyovu. Uvuye hano. Nubwo bikomeye cyane. Ikibuga cy'indege cyubatse. Cyo gasanga wayitegera nko kwa bagitwaza hepfo yo. Suri iyo tapi rurante ngira ngo mu Gifaransa niko babyita ni banyeshya. Yego tapi rura yego. Kumva ari muntu uze ni kurota uri muri lift cyangwa esanseri. Nuvuga ngo
ibintu byawe byagombaga kuza nyuma y'amezi 6 urihuse umugisha wawe muri make ntawe ugitinzanya ibintu byawe noneho bikaba byiza bizamukanyemo n'abantu b'abakire abantu bazwi abantu bakomeye mukazamuka muhurira muri essentiel yego bivuze ngo ibyo wari kubona utinze na mu buryo bworoshye ibyo wabonaga ukora mu buryo bukugoye bigiye kuboneka mu buryo busanzwe kandi bikubere ibintu byiza binejeje so kurota ubona lift ariko haba byumve batukurikire ntabwo ari lift y'imodoka ni cya kintu kizamura abantu muri etage mu ma etage mu magorofa haba harimo utuntu tuzamura abantu bihuta kugira ngo bataruha bari muri za escalier n'ibindi byose niyo biti iyo ngiyo ni bita essentiel bivuze ngo mu buryo bw'umwuka uradugijwe cyangwa urazamutse mu buryo bw'ubukungu urazamutse mu buryo bw'amafaranga urazamutse kuko buriya mu bintu Imana iha umuntu yahaye umugisha icyambere ni ubuzima bwiza utarwaragurika cyane rwose kabiri uburame gatatu ubutunzi kane icyubahiro sohanga icyubahiro bansasire tapi icyubahiro nuko hondi nubaho nta usakuriza nta saku mbega babona ko abantu bagufitiye igitinyiro bati kana kase ntamugeraho kandi uri umuntu usanzwe ariko arakubashye ukabona abantu baragufata mu rwego si ibintu n'inge byabasanzwe ariko ukabona nko muri famiye mu rugo rwawe mu buzima bwawe hariho naho ugera umuntu ntaguye n'agaciro yego nk'ubu tuvuge wankorera ikintu nk'ukuri kuri kamera warwanye n'amashusho warwanye n'iki uharanira kugira ngo ubumwe bw'abera buzamuke aba nkona nta gaciro mbihaye kabona urakorera umuntu usanga amere gutyo kabona rwose nagufashe nkaho uri nk'umucakara umucakara mbega wa muntu uvuga ngo ntamutunze ni mbega sinzi ko ibyo mvuga ni muri kunyuma rero kuyirose uri muri lift uzongera ko bivuga ngo sobanura ngo ongeye kandi uratabawe kandi noneho icyizere no kubaho biraje ko burya umuntu witeka kunda umwuba icyamuha n'ubukire n'ubugingo no kurama n'ubwiza reka n'ubwiza nabwo ni impano y'Imana ndugu yangu yego bwiza impano y'Imana kandi umuntu uko yasa kose yego iyo atarabona muri amafaranga sinzi niba agira isabune ntazi uko gira ubona abantu bahindutse inzozi rero ya 6 ni ukurota ubona abantu baguha inzira bigira yugatambuka ntawe uvugishije ntabwiye ngo mpinzira nta protocole yabayeho ahubwo hagera ko bose bayitaza bo bibwiriza inzira iboneka inzira iboneka inzira iboneka inzira iboneka inzozi ya 7 ni ukurota ubona abantu basa nko gukorera protocole bakuyobora aho ujya kwicara bakuyobora aho ujya kurira bakuyobora mu cyumba uri bujye kwa ko nyine na protocole bikuri imbere kwereka buri kimwe cyose kandi bivuga ngo mbere yuko hagera bateguye intebe mbere yuko hagera avuga ati kana kazicara kuri cyangwa undi toro rimwe rigira protocole iteye ubwoba intebe y'umuntu ibiri aho ngaho nukuza bakoriyanta undi nawe agatwarwa n'undi muri ndi ya ntebe ntago utwara abantu babiri ngo we hano ngo naye hariya oya uwagutwaye arakugenda akakugeza ajyana wowe icara aho ni sawa iyo protocole bayemewe urumva icyo shase yuruzi wakora protocole abantu bakava mu nzu aho hari nk'uburyo bwa mbere navuze bwo bwa mbere gukorerwa ukabantu bakuvira hehe mu nzira ntaho nuvugije ntaho ubwiye ngo ndihuta gusa ukabona abantu basa nk'abagenda bagu kandi batakwitaje ahubwo agaciro ufite n'ikibazo kirabatera kuba bigiye ngo mureka atambuke kandi apana byo bya kera bavuga ngo mureke umubyeyi ahite shamurariza ariko nabonye badukosoye muri comment ngaho imbwa zihurira ni mwigobe hari hatuye kuhavuga so no kuvuga rero ngo bivuze iki mu bisumu byatambuka ndahira ntabwo badotiko mwabimenya ntabwo mbizi pe urabona kera mu cyaro bahekaga umwana ntaho urabona hano ku mugongo aho umwana aryama haraje ibara ry'umukara warabibonye umuntu yakunyura iruhande kubera udukari tw'umwana n'ibindi ukumva arahumura ukundi kuntu
Wara ngo mu bisi umubyeyi tuvuga ngo muri kumunyamwanda agire gute agende agora bizi ibyo bintu oya ni wicara n'umuntu mutaziranye ukabona ko aguhaye bombo cyangwa shikarete mu modoka arimo arakubwira ngo uri muranukira mu kanwa ko ntimuziranye takira burya akadusenge kano kantu die Abanyarwanda n'abanyamayero ukuntu ariko byari bizivuga ngo mu bisi umubyeyi ahite bari babizi afite ababundi babyitanga ni cyane ugasanga hano haranduye twadukari tw'umwana twahe n'udukino kutiyitaho mbega yakwicara mu kumva murabangamiwe ibyiza roko mubangamiwe mwagiye kwa muganga umuhinzi agende ntago bamuhaye inzira ko bamwubashye no kugira ngo umuntu uko yazanye ubava imbere bive mu nzira suko rero none ahangaha rero bazaguhinzira utanuka bazaguhinzira ntaye mwavuganye bazaguhinzira ntaye wayisabye bazaguhinzira ntacyo bababwiye nkuko wa muntu wamugaye ngo Yesu amaze kumukiza yego amubwira ngo sohoka wigendere bagenda bamuhinzira abamwe inzira yinjira asanga Yesu bamuhaye isohoka yigendera uziko baramuzanya abagahoya nitwe twahageze mbere wowe ushaka kandi bari bigenza n'amaguru erega mu buzima buri yageri umuntu ikintu mu buzima bw'umuntu obstacle ya mbere tugira yego ni umuntu mu buzima bw'umuntu obstacle ihari ni umuntu kuri mu mibereho yacu obstacle tugira ni umuntu intare wayitoza ikaguma hamwe ibintu byose wabitoza ikamera wayizimya ariko gufata umuntu ngo uzamuhindure kandi yumva ashana afite n'ubwenge ariko kuki atajya ku murongo ishyari mururumba aransize aranaye ni kana kare kamutandukanye na kana kabatoye guhuza n'abamuje nabo ukabona afite utundi tuntu so rero kurota tubyagurira mu kurota uri muri lift yabaguha inzira sora yego uwo muntu yari yaje yaramugaye dufasha kuyobora ministries twongeye tubibutse ngo tubakunze ko dukora subscribe kandi kugira ngo tuyiririmba cyane twumva ari ibintu bisanzwe kubikora kandi twumva ari byo birahabo abahari barahagije ariko nabandi baje aho byaba ari byiza Imana rega yabwiye umuvandimwe amaze kwica undi muvandimwe ati nuko ari byiza ntuzemerwa cyane ariko ntanukunda ibyaha byitugatugira ku muryango wawe rero obstacle ya mbere n'abantu ku bandi no kuri kose ibyo byo nibyo bo baje bigenza baranagendana haje umuntu batwaye mu ngobyi ariko banze kumuha umwanya babonye akize birikora urose rero abantu baguha inzira menya ngo Imana irabikoze kabiri icyari ya munani hano ngaha ya karindwi ukurota abantu no gukora protocole bakuyobora yego cha munyore hano abakuri imbere bari kutambuka yase UM niyo twaza ku Mana kubo nkanjye ndinde bakorera ibintu nk'ibi iramwira ko kubutize niyo makosa ufite ngo menye agaciro kawe Mana sobanurira mwa agaciro kawe ningewe iyo mba ntakurimo ntore kugira ibi ngibi cyakora ko si ubwa mbere bakubonye usiki Imana ikora transformation hayiwe abo ukubaho ntiwahinduye imyenda ntiwakize ngo babibone ariko ko Imana yakugezemo ngo uyikorere cyubahiro utambuke mbere yuko mujya kwigisha mwabanje mugaca mugakara mu maso hariyo tuvuta gutya mwaciye se muri resting room hariya ngo mwikemure murebe ko mumeze neza tayimeze neza ye hari n'agaparufe n'iki byose ngo kugira ngo uze kujya ku katutu sa neza kibaza ariko Mana we amarobine yatabayeho se Imana iguhinzira ra haleluya Imana iguba gukorera protocol umuntu wakoreye protocol ntapfa kunywa amazi nka muri rusange oya yabateretse ku meza kandi mu gihe utaraza ciri kindashaka kumusiriko nzaza kutiyo mu gihe nyiri ntebe ataraza nta wikozamo ikirenge uzacunge muri protocol nta muntu bahagurutse mu ntebe ngo bagukunda yicaremo iyo baguteguriye niyo wicara igomba kurindira nyirayakahaje karindira amabuno yo cyakabuno kadire kabagabo tugira akabuno mukenda n'amabuno y'abagore niba uri umugore iyo ntebe nta uri bujye nta nuri uyigereho
irakurindira. Iyo ni Imana. vuga ngo rero ubuyobowe none izo zisobanura iki? Isobanuye agaciro mu bantu, iterambere mu bantu, no kuba abantu batangiye kwemera ibitekerezo byawe. Ko niko Imana ikora. Ibitekerezo by'abantu bakabyemera. Yego. Izi nzozi ni nziza rero. Bakemera ibitekerezo, mu rugo umugore akakwemera, umugabo akakwemera, abana bakakwemera, bati ni ukuri wateka ibyo ngo biraryoshye, wavuga ati kucyo ntuza ntacyo twongeraho, mbe ukajya usa nk'umuntu wanzura inama kandi utayitangiye. Ati wowe urabivugaho iki? Ukahita uyanzura kandi utabivuze. Igitekerezo utanze bati ngo twagendera kuri cyuriye, kandi ukibaza se mundi katagiye wateguye inama, umurongo kuki ari ngishoje inama, kuko hari akanwa hawe, hari urwego hawemo agaciro wongerewe. Manishe. Amen. Izi rero yego ni inzozi zidafatiye ku bindi, zifatiye ku cyubahiro cy'umuntu, imibereho y'umuntu no kurinda ikimana yagushyizemo. Wowe rero urimo babara ukabona biragoye, ukaruka utuseriva, ukaruta bagwanagura inkweto toba nkwana y'igitabo, uri umuntu bagukubura inzoshya y'abandi ubyitegereza, kurota uri muri lift cyangwa muri esanseri mu mazu akomeye, no kurota ubona abantu baguhinzira kabiri, ikindi gikurikiraho nyuvuga ngo bakuyobora ahari hageze. Isoza ya nyuma ni ukurota bagukingurira urugi. Ushobora kuba ari niba gukingurira. Iyo umuntu agukinguriye aravuga ngo ni mwinjire. Ni mwinjire. Ni karibu. Iyo wikinguriye ntacyo ninde. Ukigira uvuga ngo urubashywe mu rwego udashobora kumenya urwo ari rwo. Imana ishimwe inzozi rero ibaho umugisha wakoze Imana dukurikiye, ngira ngo data wa twese arabizi. Ngusubiremo iri jambo. Yego. Ibyiza urabiharanira nk'uko urwanya ikigo kitakuzaho. Yego. Urakoze Imana umugisha. Basenge bakurura ibyo byiza byinshi cyane. Reka tugushimira cyane. Amen.